Nari ko inaha hose barahubatse. Ariko ahantu hose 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 habaye mu ntuzi. Ukuri ni ukuri. Ariko uyu si Mutagishara. Mutagisha se yaje guhingira ya koperative se n'imashini? Ariko Mutagisha anakorera n'amafaranga menshi. Ni umukoresha uru rumashini. Reka mwegere mubaze ibifaranga akorera. Sha, yararigwiriye, ni ukuri yarifashe. Yewe yewe, aha Mutagisha we, meze bite se? Komera, komera, komera. Witendetse mu ikamyo ko sha wararigwiriye, ni ukuri, ni ukuri. Uzi ko Amakuru, amakuru. amafaranga aba yarayafite mwana. Sha, umuntu utwara urukamyo ntabwo nakwemera ko udafite amafaranga. Ah, nawe mari gukora muri koperative. Baba we, sha, ntabwo nari nzi gukorera ifaranga bingana gutya. Mari gukora muri koperative nyine, urabona imashini iyo mba ndi gutwara. None se mwana? Imashini nyine ziba ubundi zikorera ku masaha nyine. Wararigwiriye. Ahubwo ikibazo nawe wagira ngo ufite impiri mu mufuka. Uzi ko wagira ngo ufite impiri mu mufuka? Wowe ikibazo cyawe nta nubwo uhamagara n'abajama ngo muganire, uyarya wenyine. Sinzi ahantu yarira. Amakuru y'iminsi se? Amakuru ni meza, ariko nyine wowe ni n'adasanzwe. Urushatse wamufata neza nkakubwira inkuru buriya. Ufite amakuru mashyashya se? Ahaha mwana, ariko buriya uriya mudemu mwana wamujijije iki? Uwuhe se? Sanabera. Sanabera? Sanabera nyine. Sanabera ni uwuhe? Sha mwana, twarakugaye abakoboyi bose. Uriya mwana mwabyaranye akaba yangara muri Kigali na mama, wuzi ibintu byamubayeho mwana? Mama we yarwaye kanseri yo mu mutwe, ati umutwe arigendera, aravuga ati: "Nabuze umwana wanjye, none nanjye singiye gupfira mu cyaro, ngiye kumushakisha i Kigali." Ati na se yaramwanze, ari we wowe. Reka reka, kagira. Wamanutse nkakubwira ra, ngaho komeza wipangarike hejuru. Umva nkubwire, ndakubwiza ukuri ko ubu Musanabera haramubuze. Abaturanyi twese twarashakishije ahantu hose yaba ari, twaramubuze. Ese byagenze ute? Reka nawe ntabwo uri kumbwira amakuru neza ngo umenye uko bimeze. Ese amakuru ye ko nyakubwira, ndayakubwira gute ko wari uri hejuru iriya nkureye uraramye? Kandi icyo nakubwira ni uko uriya mugore waramuhemukiye n'uriya mwana. Uriya mwana siko? Ako ni uwawe, si uwawe Turi koko? kunshinza umugore. Ni uwawe, ni uwawe. Umugore umwe. Niyo wabintera mu Nasezeranye nawe. rushinge, ngenda bikubwira rwose. None nkubwire, Eh? nawe urabizi ko mfite umugore umwe nasezeranye nawe. Umugore wanjye ni Mutemba Nshyushyu, niwe mugore wenyine ngira no mu mategeko. Habamungu, ntabwo njya mbeshya. Habamungu, mvuga ibintu by'ukuri. Amatwi ni wowe, amaso, amazuru, iminwa, iyo usetse neza Ntabwo neza. nabyemera. Umva nawe. Ntabwo nabyemera. Ntabwo utazi hambere aha kariya kana k'agahungu kawe kaje iwanjye. Shaka, aragenda akitegereza mu itongo ry'iwabo, biramucanga, arongera arigendera. Byarambabaje mutajya, byarambabaje cyane. Uraba kwisuye uriya mwana ukamwitaba, ariko aho uko amafaranga uyafite, ikibazo ufite ni ikihe? Sha, umugore wa kabiri kuko kwibagize uwo wabyaje mbere mwana. Sha, nawe wabaye ikigwari. Uriya mwana byibuze iyo umwemera ko umugabo yemerewe gutunga abagore ashaka, buri ikibazo wari ufite ni ikihe? None se arya ngo barwaye kanseri, yarwaye Nawe kanseri? Neza twaramubuze mu ikaritsiye, ubu twayihanaguye. Kandi uriya mugore yari mwiza, niyo mbimenya nanjye nkamwirongorera. None dore uwo mupfushije ubusa. Nyamara Mutagisha, ushatse wakwisubiraho. Numva ibibazo bimbanye byinshi. Ibyo birakureba rero. Maze rero ndigende, ngaho komeza akazi kawe. Ariko uwo ni umukoro nguhaye, uwo si umukoro nguhaye. Nsigira nimero zawe, nsigira nimero zawe. 078. Yego. 72. Yego. 172. Yego. 8. 8. Ngaho numpamagara mutagereka nkubwire. Ndakuvugisha nyuma y'akazi. Aha nushake wisubireho. Ndakuvugisha nyuma y'akazi. Agapfa kahure ni impongo. Reka nigendere. Sawa sawa.